This resolution comes at a critical period for the DRC and uyu mwanzuro uje mu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri mu bihe biteye agahinda mu karere iherereyemo. Dushingiye kubaza by'umutekano mukeya bikomeza gututumba mu burasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko bishingiye ku gikorwa leta imaze igihe cyo kwambura intwaro imitwe yitwaje intwaro. Uyu mwanzuro wa A3 uragaragaza ko igikorwa nyambere cyo kugira ngo amakimbirane y'imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Kongo arangire bisaba ubufasha bukomeye no gushaka kwa politike kuva ku rwego rw'igihugu kugera ku rwego mpuzamahanga. Hari uburyo bwagenwe kandi bwiteguye gufasha kuri buri rwego mvuze kugira ngo iyo mitwe irambike intwaro hasi, ariko icyo bisaba n'uko izo nzira zishoboka hashyirwa mu imbaraga kugira ngo birangire. This is an indication that the Security Council has not turned a blind eye to the situation. Iki ni ikimenyetso mpamo cy'uko akanama karoni gashinzwe umutekano katigeze gatera ibitugu ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo. Umwanzuro kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ugamije kugira ngo turebe ko twarema ahantu heza no gushyira mu bikorwa kugaruka kw'amahoro mu burasirazuba bwa Kongo byashyizwe mu imbaraga n'imiryango yo ku rwego rw'akarere. Ibyo binashingirwaho dushyigikira gahenge kemeranijwe muri Angola hagati ya guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Turizera ko iyo myanzuro yahuriweho n'impande zombi ari igamije gukemura ibibazo hagati y'impande ebyiri zihanganye. Turagira ngo tumenyeshe ko dukurikirana abashyigikira imitwe yitwaje intwaro ikomeza kuzamura umwuka mubi mu burasirazuba bwa Kongo, kandi bikarushaho gukuza amakimbirane abera mu burasirazuba bwa Kongo. Nk'uko aka kanama kakomeje kubisaba inshuro nyinshi, nta gisubizo gishobora kuva mu gukoresha igisirikare. Ariko nanone kubwo kwagura ibikorwa bya gisirikare mu burasirazuba bwa Kongo, kandi hari gahunda yo kurangiza amakimbirane ashingiye ku ntambara, byatumye hashyirwaho ibiganiro bya Rwanda, kandi ibyo biganiro bigasaba ko hashyirwaho uburyo bwo kurangiza ibikorwa bikiri ubuzima bwa muntu mu byago. Natwe dushyigikiye agahenge kashyizweho na Perezida wa Angola João Lourenço. Turagira ngo tubahamirize ko tuzatanga ubufasha bushoboka mu gushyigikira imbaraga za Angola no gushyiraho urwego rushinzwe kugenzura niba koko ako gahenge kubahirizwa. Le M23 avec l'appui des forces longue nationale. M23 yisunze ubufasha yabwe n'ingabo z'u Rwanda, yagiye iza gufasha M23 n'indi mitwe yose ibafasha, byatumye babasha kwigarurira ibice bitandukanye muri teritwari ya Masisi, Rucuru, Ngeragongo na Rubero. Iyo mpamvu niyo yatumye bishora mu bikorwa binyuranije n'itegeko nshinga. Batotije ikiremwa muntu, ubujura, gusenya, kugambanira igihugu, gushinga imitwe itemewe, ibyaha by'intambara bihungabanya amahoro, ndetse no kurema ibihe by'imidugararo ku buzima bwa muntu. Ibyo bikorwa byakozwe kandi bigahana. Bertrand Bisimwa, Nzira Makenga, Ruzandize Emmanuel bakunda kwita Makenga, Majoro Wiringoma na Lawrence Kanyuka, ibyaha byabo biragaragara muri iyi dosiye yabo ifite nomero kuri bwiza niho yanditse kadebe yego muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iravuga ngo RDC mu bikangisho byo kujyana Perezida Kagame muri ICC. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biciye muri ministri wayo w'ubutabera yatangaje ko Constant Mutambara garutse niko yitwa se yatangaje ko iteganya kujya kurega Perezida Paul Kagame mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha. Ministri Constant Mutamba umaze iminsi yibasira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yaratangiye se nawe indi ya Mutamba nyine siwe wazanye amadosiye yo gucira imanza bakoloni na gasa uzamubaze juge d'instruction Bruguière ashatse kwikoma abaofisiye bo mu ngabo z'u Rwanda ibyabaye. Ese Bruguière nawe yari uwo muri ICC cyangwa yari umufaransa gusa? Ba bantu bameze nk'abagenzacyaha nyine b'Ubufaransa. Urumva icyo ngicyo ni ikintu Kongo yatekereza, ni ikintu Kongo cyavuzwe n'umuofisho wa Kongo, ariko buriya hari ibintu nyine bazakora. Ubuki nacyo kigeretse kuri cya kindi ya magambo u Rwanda ruvuga ko ruha agaciro, icyo nacyo bazagiha agaciro nyine. Urumva
nibyo Qatar yabwiye Israel yarebwiye ati ariko se twe tubahuza na Hamas urumva umuhuza mukuru wa Hamas muri delegation uri interlocutor w'abanyu ba Mossad baza guhurira muri Doha ni Ismail Haniyeh none mwebwe turabahuza mugacinyo mukica umuntu are you serious uri Qatar yarabaye cyane ishobora no kuzava muri biriya bindi kabireka kabishyira ku Rwanda none u Rwanda na Congo baricaye muri Angola ministre de la justice ashobora kuba na Tony General w'igihugu cyabo ntabamenye arimo gufata ngo tuzajya muri ICC kugwajya ahubwo ikakubwiza ukuri ibintu narabiretse ko ikabigarukeho inkuru ya byose itangirira ku guhindura izina ry'umuyoboro dukoresha kuri YouTube tubageza amakuru n'ibiganiro twitwa Rungana Siasa dushyigikiye 100% amahitamo meza mwakoze yo gukurikira amakuru n'ibiganiro bya Rungana Siasa tunizizwa no kubona mwungukira mu kazi ka Rungana Siasa binyuze mu kubamenyekanishiriza ibyo mukora turi mu kinyejana cya 2021 tukaba mu gisekuru gikerebutse kandi gikeneye amakuru ku byukora naho babisanga iki nicyo Rungana Siasa igufasha iguhuza n'abakugana Rungana Siasa irotesha binini abayikurikira bakabinkwakuzi mu kugira aho barangiye bakura ibyo bakeneye ntitubangamirwa nahuri kimwe nuko nabadukurikira badatindiganya kuyoboka imari na serivisi byawe Rungana Siasa ntitinda kubiciro kuko nabadukurikira batubengukiye agaciro k'amakuru n'ibiganiro tubagezaho kuruta igiciro cyabyo kuko tutabyishyuriza kudukurikira bingana n'igiciro cyo kumenyekanisha ibyawe duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp kuri 0739294986 Niba urambiwe aba fotografi bakwikira gahunda utagishaka amafoto n'amashusho atizi y'ubwiza n'ishema ry'uburiwe gana Team Kwizera umurava n'ubupfura birabanza mu kazi kabo kandi gukorana na Team Kwizera bawizeye ubwiza n'ibyiza mu bunyamwuga mu gufata no gutunganya amafoto n'amashusho mu biro byawe Team Kwizera bagukorera live streaming maze abantu bawe batabonetse mu birori inama n'ibindi bari kwitabira bakabikurikirana baraho bibereye nkaho bari kubikurikirana biri mu cyumba cy'ibiganiro byaho bibera bamagare kuri 0728025555 maze ucike kubagukerereza n'abagutakariza urwibutso rw'ibirori byawe guha gaciro inyubako yawe bigena no kuyirimbisha bikwiye muhitiyemo Trust Wall Painter aba ni abahanga mu kuvanga amarangi mu buryo bugezweho dufite imashini zivanga amarangi n'abakozi b'inzobere mu gutera amarangi akarusho nuko tukugira inama y'amarangi meza ukwiriye gutera agenye n'ibikoresho usanganwe mu nzu dufite kandi umwihariko wo kugira imiti ihangana na imidite igacika burundu ku nyubako yawe nitwe ba mbere mu gukora interior design urifuza igikoni kigezweho cy'imbere mu nzu wabasha ushaka umuntu gukorera plafo muri design utarabona handi urashaka imiti yihariye ya TV stand cyangwa urifuza design ku nkuta zo mu cyumba muri salon cyangwa no hanze ku nyubako byose urabikorerwa na Trust Wall Painter turagufasha gukora design yo muri office tunagukorera partitioning ijyanye n'igihe dufasha kandi abantu bifuza gutunganya ama studio kubaka ama salon de coiffure n'ahandi witangwa rero dusanga dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako ya TCB iruhande rwa Centenary House wanaduhamagara kuri 0783 83 54 21 Trust Wall Painter iwabo ubugeni busobanutse kandi busa neza reka tubasuze kandi tubahe ikaze ubwo Marshal tumwakira tunamuha amakuru yuko twahinduye izina ubu dusigaye twitwa Rungana Siasa ikaze rero mwebwe mudukunda kuri Rungana Siasa amakuru n'ibiganiro birakomeje nk'ibisanzwe kabone nubwo amazina ahinduka ariko umwimerere turacyari babandi tuganira kuri social et politique turagira ngo twiganirire gatoya mu burasirazuba bwa Congo niba mukurikira ubu MONUSCO yemerewe gutera inkunga ubutumwa bwa SADC ikitwa SAMIDRC ubwo no kubaha amafaranga ibikoresho ndetse na n'izindi support zirimo imyitozo n'ibindi bakenera ibyo turabihuza n'amafaranga y'inkunga leta z'umwe z'abanyamerika zahaye abo zahaye guverinoma ya Congo ubwo no kuvuga guverinoma ya Congo yabonye support imwe hanyuma na SADC nayo yabonye indi support hanyuma turebe agahenge kukubahiriza byaranze intambara irakomeje kuri front bishobora kugira ingaruka zihe cyangwa efe irabigihe masha tujyane kuri tele bakoze cyane biragoye
ariko uko byagenda kose politike muri rusange ku isi ubona zenda gusa buriya rero ntabwo tuvuga ko ngo tukibagiza ko reka tujye nko ku muntu bitaga Dominique Strauss-Kahn ni umugabo uzwi cyane DSK wahoze ayobora ishami ikigega cy'imari mpuzamahanga IMF uriya mugabo yashatse kuza kwiyamamariza ubutegetsi ngira ngo no guhatana mu gihe cy'aba François Hollande ngira ngo cyangwa se ntago ari makuru ariko ntago ari makuru ariko nibwo dosiye ye yahise ihaguruswa yuko ngo afite umukobwa yayobeje uburari muri hoteli yo muri Amerika mu gihe yari ayoboye IMF sibyo hanyuma buriya ubona nka tuvuge dufate nk'urugero bano ba Petro Nkurunziza baciriwe imanza zo gupfa n'iki bintu nk'ibyo ngibyo hano rero reka nayo no kubitinza urabona n'urubanza rwa Trump ntamaze iminsi aburana ngibyo yakoze kera cyane atarabana perezida yakoze ikintu nticyashingirwaho kuri manda ya mbere kuko Amerika yari kimufitiye amashyushyu amaze kuyitigisa bazana amadosiye muri za mirongo ni benshi wavuga rero si zagorana cyane nuko kijya kigorana ni ukumvisha abantu ko uri runaka rushoboka n'ahandi no kubona ko igisa n'inkokora muri politiki amaherezo kizabihame kuwukomeye n'uworoheje ariko ibintu bizamura volume iyo bigeze muri Afurika ni kuri Congo ni mu biyaga bigari cyane n'ahandi hantu mu bice bitandukanye no mu bindi mpande enye z'isi ariko zidakize cyane ariko norumaroma nugera ku nyeshyamba urasanga inyeshyamba zihanganye na leta burya nta muyaga ziba zashyizemo uzi kwitwa perezida w'igihugu ariko kaba hari intara cyangwa se akarere utakandagiramo cyangwa agitivite zawe zitakandagiramo siroga zawe zitakandagiramo nta kintu kiremereye kiruta icyo ngicyo kandi biri muri Congo so rero no kuba mu rwanya ku isayidi ya guverinoma nta miyaga ari bushyiremo ibi tuvuga byose byagombye kuba nta n'inkuru bigize ari nka mareyarite yagombye kuba yireyariza ubwayo yishyira mu bikorwa kuko warwanye yego oredi warwanye cyangwa se impamvu ituma abantu barwana yamaze kubaho none se wabwira umuntu urwana ngo ariko ngo nuko urwana ku rugamba ngo ukoreshe imbunda ntoya ngo ntuzashyiremo inini ngo cyangwa izirenze ibyo nyamyumva muri Ukraine ngo ntibazarasa Uburusiya ubwo bwarabarashe yego so nta ntwaro n'imwe guverinoma ifite irimo z'ubutabera nubwo tutabuye kuzita intwaro muri ubwo buryo iz'amasasu yagombye gusiga idakoresheje ku birwano na M23 kimwe nuko na M23 nta na kimwe yasiga itagikoresheje kuri leta kandi mu maboko leta ifite harimo diplomasi politike ibiro bukungu bisosiyale byose iraza bizana rero ibikubita ishobo barwana byanyura mu butabera byanyura muri propaganda z'itangazamakuru ku mpande zombi ibyo byose biri mu bigize intambara nta gishyara kuri Congo n'ahandi bizahaba n'ahandi bizahaba n'ahandi bizahaba abanyapolitike wibaza niba politike ari umukino w'amahane nkitera amakofesi imbizi ako ucuze na binyara y'ugukubita kandi za kawozi bamo zandi hano yose ku buryo bwose ujya kureba ugasanga mwarazimye burundu undazimije undi uragize gute wabonye ko na Alliance Freme Congo bayitwerere Kabila noneho ibyo urumva hari igihe ubyita ubuhubutsi hari igihe ubyita ko ese nyine buriya Congo ntabwo iba yiciye umuti iba yawishe nyine kuvuga ko Alliance Congo yashinzwe na Joseph Kabila yibonye na Kabila amukanya bakayegeka ku rugo yashinzwe na Colonel Nanga yego yashinzwe na Colonel Nanga ariko amagambo ya Tshisekedi arumvikanisha ko ari ya Kabila hariya ntabwo kuba ari ukwicira umuti ubwayo ntabwo ari ukwicira umuti ariko nanone nka 50 kujana no kuwica kubera ko wari usanzwe uvuga ko Alliance Freme Congo ari y'abanyarwanda completely ukavuga uti iby'abanyarwanda ni iki n'ubu hari abavuga bati u Rwanda na Congo birimo kuganira Alliance Freme Congo irimo kuganira na Congo ariko bazashyira baganire uko mbibona rero iyo ufashe umuntu wasimbuye ku butegetsi ukaba utamushidikanya ko cyo bitubwira igihugu ukunze gushinja abandi ubite infiltrators kuko urumva no kwita umuntu wasimbuye ku butegetsi ngo ni infiltrator nawe waba wisebeje nawe ubwawe kuko nawe uzavaho bakwita infiltrator ariko tuvuge ngo ko ushinja ko Alliance Freme Congo egari Kabila na Kabila uramwita mu Rwanda ibyo nubigerageza birakugora kuko hano sindimo gushaka gusobanura icyo igituma
abantu bitwa abanyarwanda ngo menavuga ko bifite ukuri kwabyo byumvikane ko nubwo wabo na Katumbi bamwitaga umutaliyani umuyahudi umunyazambia n'ikindi bashaka ahubwo wareba muri Kongo ushaka kwita ushaka kugusenya akwita icyashaka ibyo tugisimbuka nacyo nicyo warumaje rero cisekedi njya mvuga ko kubera kudacunga amagambo ye azisanga na Rice Freve Kongo yayihaye ubutegetsi nako akundi bahaye ubuyobozi umuntu wapfuye mu general nose urita ariko wenda basha azaha ijambo Rice Freve Kongo biyoroheye nakanyuzemo aho turagaruka ubundi cisekedi amagambo yavugiye mu bitaro yafatwaho nka reference oya ntabwo ari mu bitaro ko mutere ngo vengo wena ngo wenda bari muri corridor zabyo yabaye abantu bare mu cyumba neza barahabona na bya bintu njya mbona kwa muganga ariko nta mental health disorder afite ibyo yivuza no mugongo ama disque iyi mugongo wabonye ko bana mukore operation yahari niba bagukora iyo operation se ntibagutera ibinya iyo umuntu akiva mu kinya sinumva ko hari ukuntu avuga oya ntabwo baguha ikiganiro protocole yawe kandi ukiri mu kinya okay ni muzima kandi ubwo harwaye harwaye ariko uri muzima mu buryo bw'imitekerereze okay gusa cisekedi tugarutse inyuma kuvuga ko Kabila ari uyoboye Rice Freve Kongo ubwo azukuri kwabyo no gukuzi ariko no kwiha ijambo ita abakongomani batari bakeneye ubwo ari abakongomani bakunda Kabila neso byaburase imyaka 18 yategetse Kongo ariko maguru wari parukuri ya munyamakuru aragucitse Colonel Nangara gucitse ba cyarwe baragucitse none ushizemo na Kabila longa na siyasa kugera witsinda credibility mu 23 uyitira kare y'abakongomani bose bahuriyemo n'abahoza ari abategetsi ahubwo abazasigara bakakubaza impamvu bo batayijyamo akandi cisekedi amaherezo bazavuga ati uri ya mugabo ari muri game ya mu 23 nta bisobanuro bifite ibyo ngibyo wagira ngo ni wiyubaka kandi ko kuzareba na cisekedi ubundi iyo aza kwemera iyo mu 23 amusabaga ntabwo byari bihenze dufata urugero Emu bintu bivuga ngo ari gukora ibrigade y'ingabo ivanze na FARDC. Byukuri urumva ibrigade y'ingabo ari kubivanza na FARDC. Uwo ari kuba yungirije atari kuba ari nk'umu FARDC nawe. Cyangwa iyo wowe n'umu FARDC yungirijwe n'umu Emu bintu. Siho cyisekade ari kuba afite control kuri izo nyashyamba ihagije. Yego. None ubu ngubu barashwanye. Iyo brigade yashaka gukora mu nkambi nka Rumangabo n'urugero cyangwa mu kigo runaka cya gisirikare bavugaga muri Kindu. Ikagiza cooperating hariya bavugaga henshi ikazi yobowe itwawe mbega inyuraho bayeretse none cyisekedi ubu ngubu iyo irikiri brigade zabaye ingabo zikomeye ziyitegeka icyo zikukora icyo zivuga icyo zigira gute nta nubwo yari kuba ikiri kumwe n'ishyaka bifatanye icyama cya M23 yari kuba ari ARC brigade iri kumwe n'ingabo za FARDC bakora ibyo bakora we rasize iyo M23 nk'ishyaka icyama yari kubikora ku rundi ruhande none ubu ngubu M23 iraganje aho yafashe kandi iri hybrid ingabo na politiki biri mu nyungu birasoresha biba bisoresha ariko birasoresha buriya urumva biraracukura nta wamenya M23 uva Tshisekedi iyo bubaza kubahiriza ibyo M23 amusabaga reka nkubwire maisha nibwo M23 ari kuri mu gihombo urumva Tshisekedi nubwo ibyo byose tuvuga binyura mu ndwano mu kutakaza abarwana n'iki ku mpande zombi ubu atari bwo M23 iri mu nyungu kubera amahane ya Tshisekedi ntabwo ikiri brigade noneho ni ingabo zikomeye n'icyama cyazo kivuga ari kigenda kigashyiraho abayobozi batari ya brigade yari kujya bivuga ngo mujye ahangaha muraraha mugire gute ubu noneho niyo yitegeka hira n'ibibeshejeho byose mu yandi magambo buri aho kugira ngo uri umubyeyi uje umwana wigambe ko so yaguhaye 8 wavuga ko ahubwo ufite 8 wiguriye ufite undi 8 wiguriye mu 8 so yaguhaye ukiyongerera ukajya kugura hano M23 ihawe na government catchment batarenga no kuba yakwiha catchment irenga ukubwije uko bukiye no kubishaka icyo gukire M23 niki bahanga bavuga ko Tshisekedi yabereye inyungu M23 itari inyungu iri positive ari nka kutya yambuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho Tshisekedi yabereye igiti cy'umuruho ya M23 ariko gishibuka imbuto y'umugisha kereka bavuga ko ubuhanga bw'umusore cyangwa umukobwa uburanga bwo ngumugizi bwami
ariko ubwenge bwe bwa mutuza akamara igihe cy'ibwami M23 twisipoze nkaho iri ibwami ubu ngubu mu kiriki ariko uzankonesha ikiganiro gutabose izabigumana ereka gufata hano imyaka n'ikiriki kimwe no kubuza uzashyira no kuba iyo state wahafatanye izakomeza n'ikindi inkuru mu binyamakuru ziravuga ko ni inkuru ya ijwi rya Amerika ivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika igiye guha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amafaranga angana n'amadolari miliyoni 444 iyo ubwo no kuvuga miliyari 500 hafi aho z'amanyarwanda yo kugoboka abaturage bari mu kaga mu kiganiro kihariye yahaye ikigo ntara makuru Reuters cyo mu Bwongereza ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mashami y'umuryango w'abibumbye ushinzwe ibiribwa n'ubuhinzi Jeffrey Prescott yasobanuye ko igice kinini cy'ingengo y'imari izanyura mu miryango ya Roni niyigenga itera inkunga zihutirwa cyane mu biribwa n'imirire amazi meza ndetse no kuyasukura ubuvuzi n'isuku n'ubwugamiro ikindi gice kikazagurirwa abahinzi borozi bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibiribwa yego abahinzi borozi bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibiribwa byo kohereza muri Congo. Prescott yavuze ko yizeye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika izabera urugero ibindi bihugu nabyo bigakura mu masanduku yabyo imari yo kugoboka Repubulika ya Demokarasi ya Congo oni kandi kabiri gusaba abanyamuryango gukusanya muri uwo mwaka amadolari miliyari 2 na miliyoni 600 yo gufasha abari mu kaga muri Congo igasobanura ko yamaze kubona kimwe cya gatatu cyayo kuva mu 2022 intambara ya M23 n'ingabo z'igihugu yirukanye mu byaba baturage barenga miliyoni 1,700,000 mu burasirazuba bwa Congo bakaza biyongera ku bandi bari basanzwe baravuye mu byabo mu buryo ubu ngubu impunzi ziri imbere mu gihugu zigera kuri miliyoni 7,200,000 ariko muri rusange abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo bakeneye imfashanyo zihutirwa bararenga miliyoni 25 hafi kimwe cya kane cy'abatuye Congo yose. Muri ibi bibazo biteye impungenge harimo iby'abana barenga miliyoni barwaye inkurikizi z'imirire mibi nk'uko OMS bitangaza. Harimo kandi icyorezo cy'ubushita bw'inkende kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka ushize wa 2023 abantu bagera ku 2027 nibo babarurwa ko banduye ubu bushita bw'inkende. Noneho buza kwicamo igihumbi n'ibihumbi ijana cyane cyane abana. Ambasaderi Prescott akaba yabwiye Reuters ko Amerika izaha konga andi madolari miliyoni 10 mu rwego rw'ubuvuzi ndetse na doze 50 z'inkingo z'ubushita bw'inkende muri rusange. Akavuga ko kuva mu kwezi kwa 10 gushize kugeza ubu ngubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze gusohora amadolari miliyoni 838 y'ifashanyo zihutirwa kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Aya mafaranga akaza asanga noneho n'indi mwanzuro nanone wasohotse muri Roni aho kuwa kabiri w'itariki 6/2024 kanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano kemeje imyanzuro yemerera ubutumwa bw'umuryango muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo MONUSCO gutanga inkunga y'ibikorwa by'ibikoresho ku butumwa bw'umuryango w'iterambere ry'ibihugu bya Afurika ishyira amajyepfo SADC ukaba umushinga w'icyemezo wakwirakwijwe n'u Bufaransa na Sierra Leone watowe n'akanama gashinzwe umutekano kagizwe n'abanyamuryango 15 maze bemeza bose nk'uko ikinyamakuru ibiro ntaramakuru byabo muri Turikiya byitwa Anadolu Agency babitangaje bavuga ko bose batoye bemeza ko MONUSCO koko yafasha Sami DRC. Uhagarariye Sierra Leone mu muryango w'abibumbye yitwa Michael Imran Kanu akaba yaravuze ko icyo cyemezo kigamije gushyiraho uburyo bwiza bwo gushyira mu bikorwa ingamba z'amahoro zikomeje gukorwa mu karere. Agashimangira kandi ko iki cyemezo gishimangira akamaro ko kurengera abasivile gaharanira ko habaho ubufatanye ubwuzuzanye ndetse no kwerekana neza ubushake hagati ya MONUSCO na Sami DRC mu mugambi wo gufasha Congo kugera ku mahoro. Abakurikiranira hafi bibera muri Congo baravuga ko MONUSCO yari isanzwe yivanga mu ntambara zibera muri Congo n'ubundi ariko bigasa nono nk'aho bayemereye kuko mbere yabikoraga bisa n'ibitemewe ariko ubu ngubu bakaba bagiye kubikora ku mugaragaro. Bikaba bivuze ko gukorana na Sami DRC umuryango w'abibumbye wemeye gukorana na FRDC
na FDR n'indi mitwe yose yitwaje intwaro bifatikanya yakunze gushinjwa guteza ubutekano muke ndetse no guhohotera abaturage. Marisha, ibingibi birahita bitujyana mu ibaruwa u Rwanda rwigeze rwandika mu ntangiriro z'ukwezi kwa kabiri, I think. Yari ibaruwa y'amapaje ane yari yanditswe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yasinywe na Dr. Vincent Biruta wayoboraga iyo Minisiteri icyo gihe, MINAFET. Bari kuvuga ko bamaganye ubufasha Samidi Yarasi igiye guhabwa na Inio Africaine. Noneho kuva muri Inio Africaine buvuye muri SADC konsani z'u Rwanda uriya munsi yandikaga ririya baruwa ntabwo arizo zaba zigarutse. Harimo izagarutse ariko buriya mu kuba ibihugu bibana mu rwego mpuzamahanga byanaruta ko wamenyesha abantu kubereka danger iri mu kintu bagiye gukora, ushaka guceceka ngo ube pessimistic uvuge ngo ndabivuga mbivugira iki ko n'ubundi bakuyeho ntacyo bazumva. Ntabwo politiki na diplomasi byakora gutyo. Ibyo u Rwanda rwakoze biri mu nshingano zarwo byo kubwira isi n'amahanga yuko ibyo barimo ntaki atari byiza. Ariko hari no kubwira ati nta wamenya wende yo rutavuga wasanga na SADC na Rwanda bitari bigambiriye ngo bitari bigambiriye kopi koko iyo deal yo guhabwa ibikoresho gusa n'urugero. Yego. Ahubwo rugasanga icyo SADC yashakaga nuko kugira kwiyomeka kuri MONUSCO bigakora nka cyakintu cya brigade yarashe mu 2013 kandi ntekereza ko ubaye no murongo bibwira kubagana bashahuganamo ako cyo cyabaye ejo bundi muri Rundi cyabaye ni inkunga y'ibikoresho no kuba bashobora kugira ibyo bafashanya ariko ntabwo wambwira ngo SADC yabaye sude bayisudira kuri MONUSCO ni imikorere itandukanye ya gifite ibyo bakorana kandi basanzwe banabikora nta gishyashya kirimo. Rero hari uwavuga tu Rwanda ibyo rwifuje ntibyagezweho ariko wakwabanje kumenya mu buryo bw'uburyajya bw'imibanire SADC iriya nkunga niyo yashakaga intwaro gusa cyangwa yumvaga yakongereka force brigade speciale ya MONUSCO yo kugira ngo ijye muri chapitre yayo neza igwemo. Binyuranye hehe? Aho binyuranye ubu ni inkunga y'ibikoresho evidemment n'uturu duke two gukorana mu gihe wasanga SADC cyo yifuza yo kumera nka SADC ya mbere nicyo cyabaye se ubu ni ngufasha ariko ntabwo ari kuvuga ngo twambaye blue helmet tubaze turi ingofero SADC yambaye ingofero z'ubururu za Rone. Kubura ziriya ngofero rero mu busabe cyangwa se mu cyo wototeraga batavugaga nicyo kintu gikomeye cyane kurusha kuvuga ngo uzabona imbunda mese n'intwaro n'iki byose se MONUSCO ko ibiguha izaba bisanganywe by'umurengera byagejeje ku cy'imyaka hafi 30. Ni ukuvuga ngo ufite uburwayi umuntu arimo kuvuga ngo yigize umukiza wawe ariko arimo kuguha umuti utaramukijije utarakijije abe ahubwo wabahitanye ku bwinshi arimo kukuroga guha SADC imbunda nyinshi kandi izo mufite mu myaka 20 zitarakemuye ikibazo ahubwo MONUSCO yagiye hariya imitwe y'inyeshyamba ari nk'icumi imaze kuba 200. So biriya ni ubufasha buri aho sosonde shoze protocole ero ni SADC SADC yikuye mu isoni ngo ikoze credibility ku butumwa irimo ni byiza kuri SADC ariko mbere yo kujya kuri SADC turebe bizatanga iki aho kugira ngo uvuge amateka y'umwambi n'umuntu ufoye umwambi uvuge amateka y'umuntu ko yarashe mu ntuzo muri cibure bamweretse ko yahamije target ubu waza kuvanga ngo ngazi gufora cyangwa bavanga zikurasa baje kwifora nka MONUSCO ariko ntibigaragaza ko target yabo zayigiraho gute kubera ko urahabwa ibikoresho ako bikoresho uhabwa nta n'ibitabo birimo byo kukwereka uko ikibazo cyo muri Congo gishushanyije buriya abantu batigeze bumva impuguro n'impanuro za Tabombeke mu kibazo cya Congo barahombye. Tabombeke yari kwinjira mu kibazo cya Congo akagikemura kuko arakizi kuva sare siti kuzamuka ariko abandi naramafoza ari murangura ngira ngo tuvugana simbizi kujya mu kibazo cya Congo uhereye ku bikoresho udahereye ku muzi shingiro w'ikibazo birakemura iki kare waheronanisha intambara. Iriya MONUSCO irimo gushaka guha inkunga SADC yivugiye ko MONUSCO ibarusha imbunda none se irimo gutanga imbunda MONUSCO itazabona kandi zova powering zanyu erega MONUSCO ibarusha imbaraga. So uya no gutanga umuti udakiza kugira ngo ikibazo gikomeze kibeho ubifitemo inyungu wese abyungukiremo. For instance niba MONUSCO yemereye imbunda n'inkunga SADC
urumva igitashye ku buryo bworoshye we biragoye kuba ishora kugira dezangaje migataha ivuga uti dusigiye ibikoresho Sadeke harimo inyungu imwe yaba yikuye kimwe ivuga uti kimwaro ni isigane Sadeke cy'imyaka tumaze ntacyo twagezeho ishobora no kwitwaza iyo nkunga ikavuga uti tutagenda yashe ni inkunga igacika ikasobanura existence yo guproronja manda yayo ni ibintu bibiri nibo babizi ako ibyo munisike ko harimo imibare dutashye tugasigira imbo na Sadeke twatubonye dusigira umusaraba n'ikimwaro dukomeje twatwungutse amafaranga abona muri izi yamanda zabo iyo bazongereye Sadeke uronireho na Monisco barimo gushyira ikarita nibo bazi icyo niba bakuramo gutaha bagasigira Sadeke ubutaka hariya cyangwa niba bakuramo kuwaguma ngo bakorane byose buri muri entere ziri mu nyungu zabo uyu ntago nzishuri iri kumeza ngo niyi okay ako ntacyo bizatanga hanyuma kubatabyibuka neza nari mbabwiye ko izo nkuru amatangazo urwanda rwarasohoye ruri kwamagana icyemezo cya Commission Africaine nako Union Africaine yavugaga ko igiye gufasha Sadeke icyo gihe urwanda rwasohoye inzandiko rubyamagana hari mu gihe cy'ukwezi kwa gatatu mu matariki ya mbere ahubwo ubwo guverinoma y'u Rwanda yasabaga umuryango wa Afrika yunze ubumwe kudashyigikira ubutumwa bw'umuryango wa Afrika y'Amajyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo buzwi nka SAMIDRC iwumenyesha ko byaba bisa no kwenyegeza umuriro hari ku itariki enye werurwe 2024 ubwo habaga inama y'akanama akanama k'amahoro n'umutekano ka Afrika yunze ubumwe yigaga kugushyigikira uyu muryango wa Afrika ndetse no mu bandi bafatanyabikorwa Minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane icyo gihe yari Dr Vincent Biruta aza kwandika ibaruwa ku itariki eshatu werurwe ayigeza ku yari ibaruwa iri mu ibyifuzo by'u Rwanda nubwo rutari rwatumiwe muri iyo nama Minisitiri Biruta yamenyeshaga komisiyo ya Union Africaine ko kuba ingabo za SAMIDRC ziri gufatikanya n'ihuriro ry'ingabo zirwanira leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biteye ikibazo ku mutekano w'u Rwanda yasobanuragamo ko ihuriro ririmo imitwe yamunzwe n'ingengabitekerezo ya genocide irimo FDR n'indi iri muri Wazalendo ingabo z'u Burundi abacanshuro b'abanyaburayi n'imitwe ya gisirikare yigenga irimo umwe ufite ahuhurira n'uwahoze witwa Blackwater nkuko bigaragara muri raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye yari yasohotse mu kwezi kwa 12 kwa 2023 bagasobanura bavuga ko Minisitiri Biruta yibukije komisiyo ya Union Africaine intambara yo muri Congo ko yarebwa kuva muri Nyakanga 1994 ubwo abahoze muri leta yagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi n'interahamwe bahungiraga muri Congo noneho icyo gihe yitwaga Zaire ubuyobozi bw'igihugu bukaba intwaro ndetse bukabafasha kwisuganya kugeza n'ubwo baremye umutwe wa FDLR ufite umugambi wo guhungabanya u Rwanda uko ukabona komeje gahunda yawo yo kubiba ingengabitekerezo ya genocide muri Congo basobanuraga muri iyo baruwa k'ingengabitekerezo ya genocide yabibwe na FDLR ariyo yatumye abanyekongo b'abatutsi bakorerwa ubugizi bwa nabi bamwe bakicwa abandi babarirwa mu bihumbi magana bahungira mu Rwanda no mu bindi bihugu by'akarere icyo gihe muri iyi baruwa bavugaga ko kimwe mu byatumaga u Rwanda ruvuga ko gufasha iriya misiyo irwanira igiye kurwanira mu ihuriro ry'imiryango ry'ingabo zaje gufasha Congo ari menace ku Rwanda Minisitiri Biruta yamenyeshaga ko komisiyo ya Union Africaine ko FDLR perezida wa Congo Felix Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye w'u Burundi bari bafite umugambi wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda nk'uko babyitangarije ku mugaragaro mu bihe bitandukanye by'umwihariko Tshisekedi yabivugaga mu gihe cyo kwiyamamaza agasobanura rero ko leta y'u Rwanda yahaye agaciro ayo magambo ya Tshisekedi hashingiwe kandi ku bufatanye n'izi mpande bafite mu ntambara yaberaga muri Congo kuhiyongeragaho ku Burundi nabwo bukorana n'umutwe witwaje intwaro wa Senared na FRN iyi mitwe yombi rero FDLR ndetse na Tshisekedi babihuriraga gaho ndetse bahora babyibutsa ko bari bafite umugambi wo guhindura ubutegetsi mu Rwanda ariko FDLR yo ivuga ko yazije guhindura ije gufata ubutegetsi mu gihe Tshisekedi wavuga ko yafashe uwo ari we wese ufite igitekerezo cyo guhindura ubutegetsi buri mu Rwanda FDLR igahitiza ku murongo w'imbere ikavuga iti nitwebwe kandi turabishoboye
So Marisha tukomeze tuvuge ko iyi Sadek ibyo yakoze bitari parallel nibyo ini africaine yazaga gukora. Erega gihe cyo ndimo gushimangira nuko muri Congo mukuzana umutekano wawo ntago cyabuze ari initiative z'ingabo. Urira kuva Congo yagira ubwigenge muri Congo hahora ingabo amatsinda y'ingabo mpuzamahanga. Abantu bazi ngo Monisco na Monique ariko uyisomye neza bitabona ko ntigeze hahora ingabo mpuzamahanga. Kimwe nuko hari ingabo zabaye muri Congo abantu batakigarukaho hari z'Abafaransa zo muri Operation Artemis zagiye muri Ituri mu gihe cy'aba Thomas Lubanga na ba Jean Ntaganda na ba Colonel Kayina ni barwanira hari akakora operation. So prominence y'abantu bajyanye ngo muri Congo imaze kuba nyinshi bazabaye nyinshi byabaye akajagari byabaye agatugu ariko icyabuze muri Congo nshimaze gushimangira ni umubare w'ingabo n'ubwoko bwazo zirasa n'ubururu zirasa n'umutuku zirirabura kugira ngo Congo igire umutekano. Erega bijya byende ngapu twibaza mu bundi ninde wabwiye abantu ko Congo abo muri Nouvelle Ordre Mondial abagiye no ku bintu bigenda mu isi babona ko ikeneye amahoro. Inama ya Berlin muri mwaka wa 1885 ijya guterana yari Conference du Congo. Urumva ngira ngo kubize biriya by'amateka ni Empire de Mandenge niki bano bahoze muri Centrafrique yego bahoze ari Mandenge ntibyari bifatanyije na Congo iki tubona uyu munsi. Buya ya Empire nini cyane za Gabon kugira hose gukomeza sasa n'ubundi ugiye kureba ubona Congo niyo iriya nama ari targetize kwicamo ibice ariko bavuga ni partage d'Afrique ariko ari partage ya Congo kwigabanya ibya Congo abandi baratubeshya. So fata iyo myaka 100 ishize hafi 100 ngahe urebe kukuntu Congo yagiye targeted mu mboni z'ibihugu bikomeye kuva kubwa Abadage gukomeza n'Abanyamerika bose n'Abafaransa n'Abanyaburayi n'Ababiriyi. None si uyu munsi ariko bagiye kwireka cyane ko Jonathan buriya bukungu Congo ifite ikintu kiratangaje burya koko bucya bwitwa intuzi ubundi bwaho iyo koko ifite bikenewe amabuye akora amabatiri ibikora amatelefoni nino generasiyo tugezemo iki kiragano turimo biranga Congo bikagaragaza ko ikenewe. Reka dufate nk'ikinyuranyo habonetse nk'amabatiri atwara amamodoka ku isi niko biriya bihugu byo murasaza rwa hagati bifite inzu za peteroli yagenda bita agaciro kuko ntiyabyikenewe cyane nubwo tubitabura peteroli itabura gukora. None Congo ahubwo igihe isi yari mu basaza rwa hagati ntari amapeteroli menshi za Nigeria nubwo na Congo igira peteroli iranzigwiriwe n'undi mugisha uhatse ishyano w'uko nanone itafite amabuye agikenewe nanone hari ugiye kutubwira ate se amabuye ibiki njya mvuga ngo ahari ubutunzi umuranguzi wese aba yifuza ku buryo yabona uwo mutungo kamere yakoresha mu buteza imbere nka za Amerika ziriya ahawukura bitamuhenze si ibintu bisanzwe mu bucuruzi se yego ariko ibintu ntibihenda muri Congo iyo hari ubutegetsi bujegajega. That's why people bavuga ko Congo ikibazo ifite ni leadership mu bintu byose mwumva leadership idashobora guhagarara ku mabuye yayo kwiraniyumu yayo kuri peteroli yayo ku mbaho zayo na buri kimwe cyose. Donc ngo yemere ibe n'abamaratiri bemere banabizire bafite stade ngo utane stade de Martyrs de Pentecôte ubundi yakwiye ko stade de Martyrs de politiciens sacrifices abantu bibere gutanga kugira ngo Congo ibe igihugu kuko nanone dukuremo ihurizo rimwe igihugu cyose gikize gifite n'ubutunzi ntabwo bivuga ko gihinduka potopoto bagishwanyagurika ariko kidafite ubutunzi. Ese muza Venezuela zirashwanyaguritse zifite peteroli nyinshi mu bihugu nka top 10 zifite peteroli nyinshi na za Nigeria zifite ibibazo ntawuzuwa remye za Boko Haram ariko ziracyashinga nibura Libya reba ukuntu bayigenje urumva. None bayiciyemo ibice ukabona ko ubu peteroli ya Benghazi n'iya Tripoli ntabwo zigurwa ku giciro kimwe hafuta aragurisha ukwe abi Tripoli bakagurisha ukwabo bigaragara ko iyo bintu bihugu bishaka gucamo igihugu bishaka ubutunzi bw'ikindi bigicamo ibice ariko ubwami nka za Arabie Saoudite ni ubwami bukize kandi bwiyubashye kuko bufite leadership ya cyami ibumbatiye za Katari ntabwo apfa kuzikandiraho kandi ntabwo bizibuza gucuruza ubutunzi bwazo bwa gazi n'iki byose. Congo irabura leadership irabura abantu b'intwari bemera bakavuga kasiga n'ubuzima ariko ikagira umutekano. Kabila ntiyabikoze n'umujenerali Tshisekedi ntazabigeraho n'indi uri muri Congo abasha na M23 irwa ikora ibi ngibi ntabwo tugiye gufana hano hagira umuntu uzamura ikiganza tubwire umuntu ushinje M23 wenda kwica abantu no kubamara no kubatoteza ntawe naho igeze abaturage barayibyinira mu yandi magambo
ntaga abanyamerika bafite amaso bavuga n'abadiplomate babo bareba ko ibintu bigenda muri Sitani Kongo biya ari amashyamba Ventura nago yabona ko bayahera bagafatira ibihano z'iranyeshyamba zabakoze wiki kandi imagine gufatira abantu ibihano bagera hano abantu bakabakomera amashyi niyo si urumva isi tubayemo akababwira ko ari abatabazi eh urumva isi tubayemo abantu bafite abantu bahungiye bataraye amerika yibaha visa ese iha visa abantu itazi za Nairobi ese kandi visa zabo ikazitanga ivuga ko ari impunzi zihaye ari impunzi none ba bantu bakomoka aho ushaka kubajyana nibwo urimo gufatira ibihano abantu nibakanguke ajya ngo cano yitwa ngoronga na siyasa abantu bari ku risi yubatse ubukebe buri mwisi no kumemeza rebe mu 23 ishasha rebe mu 23 kitagoma rebe mu 23 ki ka ngo nyagakoma amashyi yahawe hari n'abayisasi bikwemengera byanga abo ni bo gufatira ibihano kuri uyu munsi ariko biri mu nyungu z'abariya bagishinga umuheha muri Kongo bakinyinyuza nk'igisheke kitarashiramo isa reka uzarebe nibamara gushinga umuheha muri Tshisekedi bamukuyemo umutobe wose bakeneye bazajya mu biganiro na M23 muri Amerika ishobora gufata M23 bakajya mu biganiro nk'i Nairobi bakagera ibintu uko bikwiye kugenda Amerika ntiyaganiriye n'abatalibani muri Qatar kandi yaheje leta yashyizeho Amerika yashyize ubutegetsi muri Afghanistan ishinja abatalibani kuba ari ibyihebe iza kubona ko ishinzemo umuheha imaze kunyunyuza cya gice kiragicira ya leta yashyizeho muri Afghanistan icaraho inga nyuma ijya kwiganirira nande n'abatalibani muri Doha muri Qatar leta itatumiwe kugeza ubwo leta ubu ngubu yabahindutse igihe birukanze niwe bahindutse nk'abatalibani nanone ibitutsi byatwaga abatalibani byagiye bijya kuri ba bantu ba Amerika yashyizeho mu myaka 20 muri Afghanistan ariko abantu ntabwo ibyo ntibabibona ntabwo babona ko hari igihe kizagera M23 ikagomeza kwiburandinga Amerika ikaziga shinga intege kuri M23 leta itabizi itayigishije n'inama ubundi se kuki M23 batayisaba kurekura aho yafashe kuki muri process z'uyu munsi batakisaba ngo muvuge muvuye aho babwiwe n'iki niba Amerika idatangiye kuyibenguka inkoni zirimo kubitwa M23 uyu munsi nizo bazayibwira ati mudutize twa tunyafu twasagutse twabakubitishije tunyafa gure Tshisekedi ntubona ibyo Tshisekedi arimo kwikora kuri Kabila amusuzugura ibi Tshisekedi akora byose nabikubwiye uracyari mutoya ibi Tshisekedi akora Kabila byose isi izabimukubira inshuro 10 namara kuva ku butegetsi dosiye z'abantu batwiswe ba Kabinzobe azazishijwa muri ICC urumva ese wabonye ko noneho nyuma ya risasi moko noneho yashyize nk'impapuro zo guta muri yombi perezida w'u Rwanda inde muri Kongo ntabyo nabonye ubu niyo dosiye bari kubura ngo bagata muri yombi ne perezida w'u Rwanda bakamujyana muri ICC ngo kubera ikize mbizi niba ushaka ko ngusomera inkuru reka ntayo nshaka gusoma kuri bwiza niho yanditse yisome nako kuri bwiza niho yanditse kadebe yego muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iravuga ngo RDC mu bikangisho byo kujyana Perezida Kagame muri ICC Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biciye muri Minisitiri wayo w'ubutabera yatangaje ko Constant Mutamba aragarutse niko yitwa se yatangaje ko iteganya kujya kurega Perezida Paul Kagame mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha Minisitiri Constant Mutamba umaze iminsi yibasira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yaratangiye se nawe inde ya Mutamba nyine si wowe wazanye amadosiye yo gucira imanza bakoreye na gasa si wowe wayadukanye wowe ni wajyanye imbwa muri handover ese ni wowe wagiye yakurura imbwa abantu mbona bagize ziriya mbwa yari mwiki yabitangaje kuri uwo kanere mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru b'ibitangazamakuru bikora ikinshasa ni ikiganiro cyabaye nyuma y'urubanza ubutabera bwa gisirikare bwakatiyemo urwo gupfa abayobozi bakuru b'umutwe wa M23 nyuma yo kubahamya ibyaha birimo iby'intambara ndetse n'ubugambanyi Kinshasa ikaba imaze igihe yarijunditse u Rwanda by'umwihariko Perezida Paul Kagame ikavuga ko ari we uri inyuma y'uyu mutwe umaze imyaka irenga ibiri ugenzura ibice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru Minisitiri Mutamba akaba yabwiye abanyamakuru ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iteganya kurega Perezida Paul Kagame muri ICC hanyuma urukiko rwakwanga kumukurikirana igahita yivana mu masezerano ya Roma yarushyizeho
mu magambo ye ati umuyobozi w'u Rwanda Kagame turi gukora ibishoboka tugiye kumurega muri ICC bizaba ari ubwa gatatu LDC ireza abantu bakomeye ibyaha bikomeye byakorewe mu burasirazuba bwa Congo Kagame by'umwihariko ni uzaba wa mbere CPI nita mukurikirana CPI ni iki CPI nyine SPI CPI okay nita zamukurikirana tuzasaba umukuru w'igihugu akaba no mugaba w'ikirenga w'ingabo kwivana mu masezerano ya Roma Congo Kinshasa ikabishinja u Rwanda kuba rugira uruhare mu bibera muri Congo Kinshasa ikabivuga ko iteganya kumurega muri kurega perezida warwo muri ICC mu gihe u Rwanda rusanzwe rutabarizwa mu bihugu byakize umukono ku masezerano ya Roma muri 2002 ashyiraho ruriya rukiko rwirahe mu Burundi nkuru nuko irangira uzamubaze uzamubaze juge d'instruction Bruguière ashatse kwikoma abaofisiye mu ngabo z'u Rwanda ibyabaye ariko kongo ese Bruguière nawe yari muri ICC cyangwa yari mu Faransa gusa yero ba abantu bameze nk'abagenza cyahanye mu Faransa urumva icyo ngicyo ni ikintu kongo yatekereza ni ikintu kongo cyavuzwe n'umu official wa kongo ariko buriya hari ibintu nyine bazakora ubu kinacyo kigeretse kuri cyakindi ya magambo u Rwanda ruvuga ko ruha gaciro ikintu nacyo bazagiha agaciro nyine urumva nibyo Qatar yabwiye Israel yarebwiye ariko se twe tubahuza na Hamas urumva umuhuza mukuru wa Hamas muri delegation uri interlocutor w'abanyu ba Mossad baza guhurira muri Doha ni Ismail Haniyeh none mwebwe turabahuza mu gacinyo mu kica umuntu are you serious buri Qatar yarabaye cyane ishobora no kuzava muri biriya bindi kabireka kabishyira ku Rwanda none u Rwanda na Congo baricaye muri Angola ministre de la justice ashobora kuba na Tony General w'igihugu cyabo n'abamenye arimo gufata ngo tuzajya muri ICC kugwajya ahubwo kakubwiza ukuri ibintu nera biri se kwega bigarukeho sinzi impamvu u Rwanda rutagira gukora diplomasi ya sabotage kuvuga ngo sawa rero ikorwa gute ubwo turimo kuganira ku meza y'ibiganiro abatasi bacu n'impuguke za Rwanda wowe ministre wowe perezida wangu uduhuza na Congo reba abantu muduhuza bameze nk'abasazi igihe turimo kuganira yewe Olivier Nduhungirehe yaje kuganira erega umudiplomate mukuru ni perezida igihe delegation y'u Rwanda yaje muri Angola ni ngo kuvuga ngo turimo gukora umusangiro abandi barimo gukora uburozi bwo kuzashyira muri bife diplomasi y'u Rwanda ikeneye kuzaba diplomasi ifite amahane menshi cyane vis-à-vis y'ibyiri Congo ubona ibipanga bitagenze gutyo ndabaye moto ni moto yewe cyo mishingiyeho ni iki ngiki abantu bari muri process ya Rwanda nshyashya hagati y'u Rwanda n'ibihugu byombi sibyo ntabwo sibyo bigezweho hagati y'u Rwanda na Congo turimo kuvuga ariko abandi inyuma bari inyuma barimo kwenyegeza umuriro sigera abafatira ibintu nk'abantu nkabwira Lorenzo nk'abaye Lorenzo nta gihugu gihaha mu kindi ntabwo duhaha muri Congo niba bazumva bakeneye kuganira bari serious bajye barekana n'amanyanga n'iki byose ari u Rwanda rwaganiraga u Rwanda rwa kera muri MND baganiraga na RPF Inkotanyi bari Arusha ukuntu bijya gucika bica amarenga abitwaga babagosora nabitwaga bakazimi n'ibizimungu bari ba minisitiri w'ubanyi n'amahanga ubwo ibiganiro byageze ahantu haryoshye amahanga yishimye ko ibintu bigiye kurangira za 92 abandi bagera i Kigali ngo amasezerano ngo ni ibikaratasi ngo ni ibipapuro ngo n'iki n'iki ngo bazategura ngo baje gutegura apokalipsi ukavuga abantu ni bavuye mu biganiro Arusha cyangwa hari bagosora wa mbere no gusora wa kabiri kwanza bagosora bivuga gakira Arusha ngo nagiye ngiye gutegura apokalipsi n'iyo rije rusi ndavuga muzagira urugero kubera iki kwereka ukuntu abantu baganira ahubwo bafite bameze nk'umwe ufite itinerari ya icyerekezo cy'agana mu ndo ufite ikindi sibyo ahagandaga bakuvuga ati ndabisinya ariko ningira hanze ndabisinyura ndabisinyura ndavuga ibindi ese u Rwanda ngo Tshisekedi nawe niko ameze u Rwanda ameze nka Tshisekedi ameze nk'abagosora ni ukuvuga ngo u Rwanda rwo ntabwo rubona ko interlocutor wayo umuganirizi warwo atari serious hari ugiye gutambwira muri commentaire ati ese uretse kuba abo bavugaga ibyo bazakora baje bakabishyira no mu bikorwa hari umuntu uri optimistic bakubwira ati ariko byarabaye bikora ibyo bikora bagize nabi bahe ku Rwanda urumva ariko umuti nabo barawunywa w'ibyo bigambaga abafunzwe abahanwe abagize gute
igihugu kitakaza imbaga y'abatutsi irenga miliyoni ariko nabo nabakambanda ibyo bivugaga nabo bose babagosora nta byivugo uzabagosora ajya abandi bagaba kwivuga ngo nuko ngo urukiko ngo utagize gute yivuga iki turimo kumuvuga se ubutwara ubu ngubu yagiriye igihugu ngo kuvuga ngo na Constant Mutamba utabasha gusoma ministre utabara wa Kongo utabasha gusoma hari ya diplomasi ngavuga ati niba perezida akenera akinira perezida mugenzi we gutyo hari Kabila na Kagame rego noneho urumva niko kuvuga ngo normaloma nibisanzwe kuko nta conclusion y'u Rwanda na Kongo byo kunormalizing umubano yari yabaho ariko nanone iyo bije ko ibihugu bijya mu biganiro cyangwa abantu bahanganye bajya mu biganiro kumeze biganiro normaloma hari amatiko ahita agomba guhita agabanuka ujye ubyumva abanyamerika bavuga ngo discours dora hene zivuyeho kuko ntabwo kwensayitinga uburakari bw'umuntu muganira ngo ejo buzaganire ngo yarakaye n'urugero ndashaka kuvuga ngo Constant Mutamba ni igihe cyo kuvuga ngo amagambo ya SSC ni ukuyaceceka ibyo mbega ukabibishyize hariya kugira ngo ubanzure uha amahirwe iki abari kumeza y'ibiganiro ariko tugaruke ku Rwanda Rwanda rwo ruganira n'abantu bameze nk'abantu bameze gutyo rwo rutekereza iki niba rubinota rubikoraho iki icyo na nota no kuvuga ngo kuko impamvu kubwira ibi ngibi hari n'igihe abari kumeza y'ibiganiro kubera n'uruzanya umuntu uzajya amatatizo hari igihe biteze indi ntambara andi matata kubera iki ukajya kurwana kugira ngo banze wumvishe wa muntu n'ingingo atumvaga mu yandi magambo Constant Mutamba nakomeza gutya kandi impande ziri ku rugamba zisabwa kutarwana urumva ashaka noneho ngiye kuva kwizima pe ushobora kwibwira uti amagambo ya Constant Mutamba izi nkiko barimo gucira abantu barimo aba bantu kandi barimo bareka kurwana ushaka kubona abifite ikiguzi kubona nka cya butembo kiraguye nka cyagoma kiraguye abukavu kirafashwa kubera amagambo ya Constant Mutamba kubera ko niba tuvuge ntago turabona ibisobanuro bihagije twese tuba duspekira sometimes niba tutarabona ubuze mu Ventura wo kurwana ku masezerano itashyizeho umukono usofa dusanga batamuzi ibisoma kuri Twitter ibisoma ku matangazo ihabwa Telegram no one knows uko byo byagenze ariko ntabwo dufite izina ryo ngo none se iyaza kuboneka tukaba tumuzi ubwo ahari kuvuga ngo mwirwana turimo mwabana muturimo gushaka umuti w'ikibazo iryo jwi ricecetse imirwano ntiyakomeza kandi iremereye urambwira ngo kugaba igitero ku Rwanda witwaje amagambo ya Constant Mutamba ngo uzajyana umukuru w'igihugu muri ICC w'ikindi gihugu ubu se birashoboka ko umukuru w'igihugu ashobora kumujyanayo agifite iyo notate none se ko none se ntuze none se Vladimir Putin yagiye muri Afurika y'Epfo muri BRICS mu nama none se Russia ni umusinyateri wa state de Rome ko byakoze perturbation anuze ko byaderanje ingendo ze yego yari kujyayo asuruzi nuko yari afite muri Congo rwahere na ko mu Burundi rwahereye Putin no Burundi ntabwo ari umusinyateri nabwo bwivanye muri ICC ashobora kujyayo rero apfa kuba wenda indege ze n'ahandi zizanyura urumva cyangwa zizanyura mu bindi bihugu binyabyo bitari abasinyateri Putin yajya ahashaka ni ukuvuga ngo dusipoze ngo kandi ibyo nabyo mu by'amategeko bisabwa guhabwa agaciro uvuze ibintu muri ICC ariko se bihabwa agaciro wenda ibya Kongo n'agaciro byanagira nk'uko ibya Putin wenda bashatse kubiha agaciro ariko reka twigire kuvuga ngo iyo incitement uzana mu bantu barimo kuganira ibyo bintu bimeze nko gusaza ibiganiro birazana iki usanze retaliation y'urundi ruhande wowe uravuga amagambo ngo uzakora ibintu mu bijyanye na ICC ubwire n'iki kunda azaritirati azakwihorera twavuze ngo ntituzi ubwire mu Ventura ngereye ku Rwanda usanze sara kuvuga ati harandi bari kwiyabwire mu Ventura ariko mwankumbita iminyafu bariye kuba bifite amagambo menshi wa munyafu ubyaye Goma ubyaye Bukavu ubyaye Maniema uva intambara irakomeje kugira ngo intambara icicike ubu rero nkibaza ngo uruhare rw'umuhuza wa Angola ni uruhe niba huza abantu urundi rwandi rugifite amagambo mabi buriya Lorenzo rwose igihe ntabwo njya na mwemera sigiye kubeshya kuko Lorenzo yagombye kuba avuga ngo nyakuba Tshisekedi kuri telefoni ntajya ahamagara abakuru b'ibihugu buriya minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'ubutabera bakakubagana cyane ngira ni ibice avuze tukiri muri process ese izo manzu ubundi mwahagurukije zo gucira abantu ngo no kubamanika mwabaye mubiretse
ibyo ni byo biri mu bushobozi muri competence y'umuhuza ariko niba ari umuhuza atakara mu impande z'irwanda nawe nta buhuza bwe niyo byo nagira ngo urwanda rwabivamo ukavuga ati ariko nibyo rwanda tubivuyemo ni FDL nza tuzahangana tuzarwana ibyo kabare yavuze muri 2012 muri mu nteko ishinga amategeko ati FDL nibwo yaza ntiyamara isaha irwanda twarwana reka noneho dusoreze reka dusoreze kuri urubanza rwaciwe Kinshasa rero rufatira ibihano abarimo Corneille Nanga nabandi basirikare bayoboye umutwe wa winyeshyamba ya 2023 barimo General Sultan Makenga Bertrand Bisimwa Major Uringoma ubundi ya Constant Mutamba yagumye guta akurwa mu kazi kuko arimo kuderanja initiative zagizwemo zishyizwemo imbaraga n'amahanga guturi kujya guhuza abantu wabaze gukatira urwo gupfa ushaka no buriya uri mu ministeri azikoraho azikarimo gukorana umwete azikoraho ukwikoraho kuri mu buryo bubiri ariko ukundi ndakuvuga ukora mu izina rya bikora mu izina rya guverinoma ariko ukundi ndakuvuga nyenda ku magi oya habaho umuyobozi na karagiteri yatandukanye ariko ukundi ndakuvuga nyenda ku magi buriya sa abantu bona bamera nka izima irihaniye pe none se ariko reshyiraho ngaho ni ibintu watekereza ko yari plan ya Kongo cyangwa yari plan y'uyu Mutamba ministre Mutamba oya sinabwo ndahuza Mutamba n'imitekerezo ya guverinoma nongere ntandukanye Mutamba n'imitekerezo ya guverinoma nka initiateur w'ibijyanye n'ubutabera na karagiteri ye bwite n'umuntu wagombye kugira inama leta atire mu bijyanye n'amategeko ubwo abadiplomate bakiganira tube turetse ibi ngibi tuzuburi dosiye wenda byanze urumva karagiteri ya kiyobozi kikora aho bihuriza no kuba ari ministeri ariko nawe wagombye kwesha inyurabwenge muri ministeri ariko niba byemerwa akabivuga ntanakurwaho cyangwa bigatangazwa ya government irabyemera nawe nuko abyumva erega umuntu agoboka igihugu mu buryo burimo niyo inyurabwenge ifasha igihugu kugana heza ntabwo ufasha igihugu erega reka nkwereke none se usanze muri analyse za Tshisekedi ashobora kuvuga ati ariko igihe ngize amahirwe ngiye gusubira kubona rapprochement yanjye na mugenzi wanjye w'u Rwanda dore cya Constant irimo kumvangira usanze se nanone Tshisekedi ashobora kurana neza akavuga ati uriya Constant arakoreshwa n'abadashaka ko niyunga n'u Rwanda ngo nzanire abaturage umutekano wanjye kubera inyungu z'abo bantu ugasanga amagambo ya Constant Mutamba nayo kuvangira leta ugasanga dako ntari pro Tshisekedi ahubwo ari pro y'abamurwanya bashaka ko bikubintu bikubaza kuva kuzamba analyse burya aba analyse twararushye burya analyse ziterwa n'ukuntu watwaye ibintu noneho akitwa umutegetsi mwiza wiyambitse wisize amarangi n'insenda ariko muri kwa kwisiga amarangi n'insenda ni igikoresho cy'abandi badashaka ibintu bizagenda neza hagati y'u Rwanda na Kongo nabyo akaba yabizira uriya mu ministre muri pronostike zombi kimwe cya mutwara eida yisize amarangi ni pro Tshisekedi eida ni contre Tshisekedi ashaka kumuvangira na systeme ye hari niyo mpamvu ahaguruka abonye Tshisekedi ashaka hari niyo mpamvu Tshisekedi ahagurukana ibinika y'amazi we agahagurukana ifumba yo gukomeza gukongeza hari ibintu bita kwigira karampenge iryo jambo urarize kwigira karampenge ni ukuba ushobora kwigira kurimo gukora ibyiza kandi ukabona ni byiza koko ariko bivangira abagenzi bawe ashobora kwigira karampenge muri government dore ko niwe urimo kuvugwa cyane ubu ngubu wowe na Patrick Muyaya abandi ba minisitiri bagira ngo ntibakibaho bakayikwamba affaires étrangères ntibakubagana ariko uyisi ntabwo ari kenshi nk'uyu mugabo kayikwamba se yakubagana ibiki nk'uyu mugabo utwara imbwa mu biro aya nawe arakubagana ntibuka bavi Rwanda ejo bundi ko yagize ati yahise ajya muri za radio internationale nkajya numva ari kuvuga za DW ari naravuga ati yewe ibintu bibera mu burasirazuba bwa Kongo ndabizi narahakoreye muri za ONG ibyo ni amagambo ari mu kazi ke ariko ntabwo arimo gukubaganya ni umudiplomate byabi ushobora kubatanganya ubukubaganye na Christophe Rutundura Constant Mutamba ntabwo yoshye uriya mu ministeri rero azakubitwa n'inkona n'inkuba atazaho ziturutse Tshisekedi yamwirukana n'undi yamwirukana ngo urundi rugero muri Kongo rw'ibyabaye hari umukoloneli bitaga koloneli Mamadou Ndara wari uyoboye operasiyo zarashe kuri M23 mu gihe cya kandi bajya avuga ko ariwe ntwara ahubwo yayirashe none ko bamwiyiciye rega tukari Uganda yamwishe
imbuzize iki imbuzize iki ko yatwitse ko yatwikiwe mu matware yiwe mu kongo yiwe igashye ninde wari washije ugana ibyo ngibyo official ko rwose bigaragara nkaho kongo yakabire yemera kare yihekuye kuko iki hekura yari kurambika inda ku muntu wese wiciye intware ntubaza abakongomane ako hari abasirikare n'undi bakatiwe urwo gupfa baziranye nyine uruhare mu bwicanyi bwakorewe buriya mu koloneli Mamadundara ubwo bazi ubwo wene kise ko barapfuye se ivyo nibyo ntazi nuwishe Rolande zireka biri umugubu n'umujenerali mu ngabo za leta nkanzwe baza baramugize guverineri kapende eh yarayoboye ingabo hepfiri ahubwo muri Katanga ariwe brigade sinzi ko babyita regiment commander hari Mwanasa niba atari general niba atari guverineri ubanza ari umudepute baba depute provincial ibintu nk'ibyo kapende yahawe kubona imirwa ejo bundi muri guverinoma hari umwanya bamuhaye muri inshashya ntabwo nabikurikiye ndumva naraho nabirabutswe urumva rero nge mpiruka ari umugabo w'ingabo muri kare gace ka Katanga cyangwa Kasai mu minsi ishize bamuhaye generali colonel baramugororera ibyo muri Kongo ibyo wabizana wowe so nkabona ko rero imyitwarire ya leta ya Kongo ntabwo ihwitse ntagihwanye n'imyitwarire y'ibihugu byari bigeze ku meza y'ibiganiro kandi byitwaga yuko bifite escalation iganisha ku ntambara bisa no kuvuga ngo ntibanabishaka ntibashaka ko umuri ruzima ariko u Rwanda ubwo nubwo ruzi icyo rugamije nibwo ruzi nako uko ruzitwara za communauté internationale baregerazo zifite ubwo bushake kuko nizo ziri kubwira MONUSCO ngo bafasha SADC ibyo nuko automatically no kuvuga ko ikibazo cyakemuka mu buryo bwa gisirikare ariko ibyo bya international community winjiye mu kiganiro ushaka nakana byo tubisimbukireho ubu ngubu ahantu heshuza aho henshi uzajya ku isi mu mihigo y'aba perezida b'ibihugu bitari nko mu ntambara bitari mu makuba runaka imihigo y'ama guverinoma ikintu kiza imbere na mbere no gushakira akazi abashomeri kugabanya todo shomaje ubu niyo muhigo abanyamerika bafite bo muri Korea babahuriyeho abo mu Bushinwa bahuriyeho bamaze kubaka imihanda bamaze kubaka ubutegetsi igisirikare igisigaye no gushakira abaturage akazi none muri Kongo hari intambara haba wenije nka 700 zihakazi b'abana babo mu Medecin Sans Frontières bande yandi bose n'urugero ntanze urambwira se ngo wowe koko niba abana banyu aho babonera akazi uzi umuntu wavuye muri Suède wenda tunurugeraje mu mushimo muri wenije amafaranga bahembwa mu madorari si mu makongomani ubwo wakwifuza ko abantu muri ruzima Jonathan mbwira nko bakubwiye ngo amasoko y'amakuru yose azima ntiwaye tujya kuyazibura akazi kaba karangiye tujye tunabumva rimwe na rimwe kandi ikindi cya kabiri kongera abaha welcome murakaza neza gukereya akazi no kwiba no kugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo umuntu araguha welcome ntarijo riba kureba noneho hari ubukungu isi yose yahururiye mwagira ngo abantu tubagire gute nta kintu umuryango mpuzamahanga wajya mu bya Kongo Kongo itabyigiriyemo Kongo nitera hejuru iti mutureke turikize ahubwo byarwanyo ngo ati ntimumunkure hejuru Kongo izagira umutekano igire n'amahoro ariko igihe izakomeza kuvuga ngo Shidanjo ufite uzana imbunda yizane uri umushinwa uzana amadolari inzara agabanya nk'inzara y'Abanyamerika yazane kandi ifite ubutaka bwo guhinga idahinga muri ibintu biri aho ngaho gusa badashobora no guhinga isi Imana yabahaye u Rwanda rwagiye kukodesha ubutaka ejo bundi muri Zambia hegitari 10,000 zose u Rwanda rufite ubutaka rukodesha muri Congo Brazzaville ayo si amakuru dufite abandi bafite ubutaka badakodesha Imana yabahaye batabasha no guhinga ngo bishimiye amadolari Amerika abaye yo kurwanya inzara se ibi bintu by'abakongomani ni biki okay so reka dusoze rero Marsha wakoze cyane kuduha umwanya kugira ngo tuganire nawe wakoze urumva ndashaka kuzava muri dosiye ya Kongo kuyivamo eh ukajya he eh ukava ukayivamo ukajya he nzajya muri dosiye y'ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi niko se namwe madukurikire reka tubashimire ariko tubibutse ko muri Trust World Paint bagufasha kurimbisha inzu yawe mu kwisiga amarangi yabengeranye kandi aberanye n'imiterere yayo babikora bifashishije imashini kabuhariwe mu kuvanga amarangi ndetse
bakabikora n'abakozi babizobereyemo bakagusigira inzu yawe kakava kuva hanze kugera imbere ariko kandi banagufasha mu gukorera inzu yawe interior design zijyanye n'igihe batibagiwe n'ibikoni byo mu nzu imbere bigufasha kuyongerera ubudasa n'agaciro kayo mu gihe gitoya barabigukorera noneho bakarwanya imidite mu nzu iyi midite yangiza inzu n'uyibona mu nzu wawe ntukabyicarane yangiza inzu yiteza umunuko umwanda n'ibindi ubahamagare rero kuri telefone 0789235424 baragufasha ariko kandi niba uri umunyamakuru mugenzi wanjye ukabunyumva ufite ahantu wumva wakorera ushaka gutunganya ahantu wajye ukorera ibiganiro cyo bita podcast studio bashobora kubigukorera mu buryo bwiza kandi ku giciro kitagoranye ubahamagare kuri iyo nimero nari bavuga neza Jonathan mwemere impinduka rero yitwa Longa na Siasa tukomeje kuganira ku makuru abera hirya no hino ku isi hanyuma mudushyigikire rero turabizi ko muri iyi minsi yo duhinduye izina rwo bidutera natwe ibindi instability mu buryo YouTube yadushyikirizaga abasomyi bacu ubwo rero namwe mu bidushyigikiremo kugira ngo turebe ko twava muri ubwo buzahara ariko ni gihe gitoya tugasubira ku murongo nabyo nari bavuga neza Jonathan mugira ibihe byiza Inkuru ya byose itangirira kuguhindura izina ry'umuyoboro dukoresha kuri YouTube tubageza amakuru n'ibiganiro twitwa Runga na Siasa dushyigikiye 100% amahitamo meza mwakoze yo gukurikira amakuru n'ibiganiro bya Runga na Siasa tunezezwa no kubona mwungukira mu kazi ka Runga na Siasa binyuze mu kubamenyekanishiriza ibyo mukora turi mu kinyejana cya 2021 tukaba mu gisekuru gikirebuze kandi gikeneye amakuru ku byukora naho babisanga iki nicyo Runga na Siasa igufasha iguhuza n'abakugana Runga na Siasa irotesha ibinini abayikurikira bakabinkwakuzi mu kugira aho barangiye bakura ibyo bakeneye ntitubangamirwa nahuri kimwe nuko n'abadukurikira badatindiganya kuyoboka imari na service byawe Runga na Siasa ntitinda kubiciro kuko n'abadukurikira batubengukiye agaciro k'amakuru n'ibiganiro tubagezaho kuruta igiciro cyabyo kuko tutabyishyuriza kudukurikira bingana n'igiciro cyo kumenyekanisha ibyawe duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp kuri 0739 2424 86